ntabwo bishoboka. Mbere y'uko baguha sentire urabanza ukayikorera, kandi uyikorera amezi 6. Noneho ni ukuvuga ngo biterwa nanone na gahunda ya club wayishinze, ukayitahana umweru cyangwa se ukarindira amezi 6 ukaba ari buyibona nabwo wayikoreye. Nk'uko ushobora no guturuka mu yindi club wari uyifite tukayikwemerera kuyigumana, cyangwa tukareba tugasuzuma yuko wowe iyo sentire koko uyemerera. Wapi, ntabwo nigisha ndi umwarimu. Kuvuga ngo club n'ubundi ni iyanjye, ariko urumva afite abandi bamfasha, kuko ndamutse ntafite abandi ejo nkarwara, urumva byaba ngombwa yuko abanyeshuri batiga ya masomo tukazagaruka barayibagiwe. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ufite abandi bamfasha, ariko abo bandi bamfasha ni abanyeshuri banjye, ntabwo ari abarimu bandi bahembwa cyangwa bajya gusa. Mbishatse abahemba agiye ku giti cyane, ariko ni abanyeshuri barusha abandi banyeshuri amasomo. Kuko muri karate ni ukuvuga ngo umunyeshuri uko tugenda turutana abanyeshuri, buri munyeshuri aba ari umwarimu wundi, uko tugiye turutana. Nk'uko nanjye hashobora kuza undi mwarimu, urumva, undusha amasomo, nkahindukira nkaba uyu nawe arimo, uramubona nawe arimo, ubu uyu nguyu ni nk'uwa 4. Arakomeye uyu nguyu, uko umubona gutyo urabona ko atuje nta kibazo afite. Uyu nawe arimo mu barimu nyine bagomba kuba bakwigisha igihe nawe ntari. Ubu wasibye uyu nguyu yakwigisha neza cyane, nawe yakwigisha, yakwigisha n'undi wese nkawe, nk'uko ashobora no kwigisha mugenzi we ufite iyi sentire, bitewe n'isomo runaka agiye kwigisha. Imbere umuntu yigisha isomo yumva. ni itegeko kuza mufite amafaranga, cyangwa mukuza nyine ukababwira ikibazo ufite ukiga? Ntabwo ari itegeko, ni ukuvuga ngo biterwa na gahunda y'umwarimu nyiri iryo shuri. Nashakaga rero kuzaza kwiga, urabona ko nta bintu by'imikino mfite, ndi proud yo kuziga karate nkagera ku rwego rw'abandi bantu, ku byo nawe nazajya nkukubita kandi nigisha. Ni karibu kabisa. Sawa sawa. nzazigomere nka jeti bakora jeti rege cyane kunono. Iyo uzizi zishyizeho umutima ntiba jeti nyine jeti iryo shuri niryo nshaka, tugenda urinyereka.